umugabo witwa Jean Paul ukorera kwitahuka amaradio yo hanze atavuga rumwe na leta narababwiye ibintu muvuga rimwe na rimwe mushobora kuba mubeshya iyo muvuga ko hano hantu hari atameze neza mukogera mukanshya dore uko abagabo bameze mbona abagore barimo afite n'abandi batipe harabonetse batipe dore abandi batipe uko bameze barashaka sije genyine barashaka kubona ibibazo biba ku munyarwanda bikozwe na leta y'u Rwanda ngo babone icyo bashaka nta kindi kintu batsindisha amakuru yaba baro iteka n'abantu numvise imyaka irenga umunani amakuru yabo buri gihe aba ari nk'amatangazo yo kubika kanaka yapfuye kanaka yaburi werengero bahari utuzi bashyira mu bantu baroga ariko nta muti bajya batanga bano bantu ni bandi bababazwa nuko hari abantu perezida ha imbabazi nk'urugero rwose kuko bashimishwa nuko abo bantu baguma muri gereza mu myigaragambyo ibera mu bihugu binyuranye by'i Burayi bakazana bya bipankarte bano bantu barimo bambwiye ati tugira ibyo twavugana nk'uko gihe ntagira ubwoba ariko ndababwira oya abangaba abatuvugana bo mu Rwanda bafite aho babarizwa wowe nta na rimwe nari narabona isura yawe ukubita ibintu wihishe so ndabwira rero umutipe witwa Jean Paul rwose wo kwitahuka itahuka itahuka ni ryarinitse RNC n'abayoboke babo njyewe ndi umuntu uri libre nta n'umwe ugomba kunkoresha mu bintu rero bye Jean Paul ikibazo nko kuri YouTube channel yanjye nabibonyemo nk'atake kuko byakozwe iri joro yavuze ko afite amakuru yizewe yuko abantu bajya kubireba ariko simukore publicity ko byatuma ni nabyo babashaka rwa abantu bari bafite aba bose abenshi mu batavuga rumwe na leta babuze abantu kubera iki bamwe banaciye inyuma bati yambaye udutwaye abantu bavuga se je noze ndo mukebo wanyu ariko jyewe mvuga ibibazo nkavuga ni hari ikibazo cy'uburezi ariko cyakemuka gutya abantu bakiga gutya abarimo bakiyongera jye mvuga ibibazo ngatanga ibisubizo ko nanjye ntimbwa n'imisoro ya leta ifaranga ryacu ritaye agaciro jye naba mpumbye sibyo bariya bo bari muri distance ndende pe nta nubwo bazanwa hafi bagashimishwa rero nuko ibintu bipfa uwo Jean Paul avuga ati YouTube ya Karasira icyo nakubwira Jean Paul unabyibuke mu mateka mfite uwo chef wanyu Kayumba mu mateka niba yaranabayeho n'ibi nari usinyize ziko mu bitabo nasomye arimo ubanze ubwire Kayumba sinarifitanye ikibazo na RNC ukuntu rero yanabivuze yavuze ngo yatangiye asa nk'uwisetsa abayisetsa ngo umunyamakuru abifashe mu mutwe ngo nako ngo umuhanzi ngo witwa Karasire Mable urumva ngo umusesenguzi wa politiki nge na politiki mvuga hano hantu ni imibereho myiza y'abaturage cyane cyane